zindukira yes hanyuma rero mbere y'ibyo tuganira byose Leonidas mbere y'ibyo tuganira byose mbanze nibwirira abafana ba Perine hatagira ubatera igihunga rwose azamu murimo muratinya igicucucucu murimo muratinya ikintu kiri imbere yanyu ki kiraho ngaho rwose bitego bine yabitsibuye yabareye mu bimbere aperi azamu twayibonye imboga mu menyo nange nayibonye imboga mu menyo nari nayemeye ariko nayo ni nyafurika yo munsi y'urutare basahara nayo niyo muri afurika yo munsi y'ubutayu bwa sahara nayo yatangiye gutegereza piramide ibyo kitwa zo munsi y'ubutayu bwa sahara zose umunyazi bari zimwe koko simba ni igizigobotora simba ni yari yazigobotoye yewe nta kitakoze yari yakizemo abeza bayo bya bindi bavugaga ngo ibijigo byo muri skorobiya ubwire 11 bamubwire ubanza nyumva impamvu itumye nyiheraho irakina n'izi kipe zombukare ebyiri irakina na reyikina na peri niwe tugiye ariko navana ba peri murimo muri kirimbuzi yari yabitse igihuru mwikanga nakirimo ucakire 11 intwaro zayo zose zari ziri mu nzu yari ahari uwitwa Muhammad Mustafa mwizamu uwo niwe byanyuragaho niwe niwe mwizamu wambere ntakigeze ni umunyamahanga n'umusudani bari bafite kapiteni wabo bita Rusajo Mwakienda n'umutanzaniya ntabwo tuzamukina ntabwo azakina bari bafite umusenegare witwa Cheikh Sidibe wanatsinze penaliti bari bafite byabi ruhonyanganda ariko ntabwo zari ruhonyanganda zari najoro twari mbwira udutwara twa gakondo mutangaza twari udukoni wa mugani ni kandi bakatisha ibyatsi bakita bari bafite siko kanajoro bagenda bakuru bakatakata Jason Fuentes umunyakorombiya yari ahari Fuentes rero ndetse wo mu bishoko yari umunyakorombiya hari hari umuzayirwa ya Nike Bangara Ritombo aha yari ahari bari bafite umutize di Adolphe Mutasingwa yari ahari bari bafite umunyakote d'ivoire Frank Tise yari ahari bari bafite wa munyagana James Akaminko nawe yari arimo rwose wa ndire sport iri kuvuga atari ko ari muri 10 yari uwo nyanganda ya Leonidas bita Junior Blanco ni bitako gusa why dad yavuze ati ibyo ni kweri byanjye ibyanze kugurwa miliyoni yari ahari Feitoto Feisal Saruma Abdara Feitoto yari ahari nimero 19 n'umunyagambia wakinye cyane muri Senegal Jibril Sira ako bose bari baharira se nta kintu kirimo aperi iranyura aho yiruke aperi urayibwira uti igihuru muri gutinya gucamo nta kirimo tinyuka urashoboye aperi tinyuka urashoboye azamura yirenza ntari urayinywa aho utangiye kuyibwira ati tinyuka tinyuka umukemari yagaragara ibitego bine ni byinshi pe banahitiye umupira kuri urwo rwo hejuru uyu munyafurika yepfo Rohani Mokoena yajyanyeyo amamero yagezeho n'akana k'imyaka 16 muri gicuti bakagutsinda ibitego bine yashize mwana w'imyaka 16 mu mutambi wa 7 arabaceri yagabananiwe no gutsinda Libya Libya y'abatuarega nayo yari isanzwe banganyije 2-2 kimwe kimwe ngaho azamu nta kigeze oya reka nkwereke aperi usanga zarahunze seka fa zino chips zigenye nazikisha mu bibi oya aperi yabanze itikure zamu kwa Dar es Salaam ina hano kuyinyuguza wende ibindi bikaza bya piramide ariko azamu yo nanjye namaze kuyishyira ku ruhande hirya ariko se ntibyashoboka ko hari ibyo yahishaga utakishe samaki samaki wawe oya bo nibashye hari ikigabo kitaki hari bibiri bitakina diyakete none se abo tureba abahasanzwe barakomerewe neza barasanga ntibazanye ikipe imenyeranye bazanye ikipe isanzwe ikina ariko buri ikipe zo munsi y'ubutazi bwa sahara byose bwa mwana zose zirasa ubwo abatakinye ni diyakite umushya baguze samake hari na tepsi umusore wabo muhinga muhanga kabisa tepsi yavuye mu gihe si umunyakorombiya hari n'ikindi kitakiri gikomeye yes cyitwa damu cyiza yoro gikomeye cyahe gikaze cyitwa ndetse imbundi bitse kirambo se cyangwa musindo oya ma musindo bona abama kwa nando se nando na we na dono mu Tanzania meza se na imaze miji harya muze yakinye inde wa undi munyakuru mbi Fuentes oya hari Fuentes no lute Blanco inde se Blanco mwatakaje numvaga cyaje mugura ati yari maratangaza ngo tutumwe nka batatu harimo nina wundi yari kuri bench utwa tepsi
awo rero ni utagiye mu ya simbu yajya muri umwe mu cyo cyaka wikanga peri igihuru nakirimo oya aperi nange namaze kwibara kiretse ni buriya mutoza ari umunyabwoba wa mugani akazagira ubwoba gatinya kwataka ariko ubundi azamu cyagaragaye ko aperi yishyizemo akanyabugabo yayisezerera pe cyangwa se bikaba ari ubukana bwa Wydad awo Wydad aruhita atera bine oya rumva niba yagute nyine Wydad yaraguze cyane icyo mvuga none utabeshya aperi Leonidas icyo mvuga genda gake azamu yagomba gukora ikinyuranyo kuko ibyo bine Wydad yateye azamu nibyo byawe n'ubundi tuba dutegereje kuya pena yitomboye mu bara bari byo bayitera ndetse mukagira no muri bitandatu nzamu rero niba nzamu nibitakoze ikinyuranye zahura na piramide hejuru ya Wydad ujya no kwiyubaka ahantu maze iminsi yitoreza ubwo bisobanuye ko Wydad yakira ko confederation ntabwo je wona tazayika eh Wydad iri muri confederation yo Wydad iri muri confederation ubwo bisobanuye ko mu byukuri aperi ntazamu bakina kandi aperi kaba yasezerera azamu byaterwa na tactique na technique z'umutoza ariko mu bijyanye n'ubushobozi bw'abakinnyi n'amakipe biragaragara ko twakwipima tukabisezerera tinye uko yashoboye iyo niyo siroga guhera kuri Pavel Nziruti tinye uko yashoboye ukajya kuri ba Dauda Seifu tinye uko yashoboye baramutiti murashoboye bamba wo mati murashoboye mwayitsinda namwe bine mwayibibona imbere ya zamu oya wenda ntibyaba bine wenda ntibyaba bine kuko nyine bose babakina kimwe bose si sabo banyafurika nyine abo basamake si abanyamari nk'uko nayo ifite ba Lamine Ba abo ba Jibril Sila si abanyagambiya nk'uko wa Peri nayo ifite ba Suwane b'abanyasenegali bijya kwegerana byose ni ba Kaminko bose si abanyagana n'abo ba Dawuda si abanyagana ni ukuvuga ngo ni bya bindi nyine navuze yuko ibyo muri Afurika umupira w'umunsi y'ubutayu bwa Sahara bya Afurika byose ni bimwe wayisezera kimwe n'uko nayo yagusezerera ariko aha ngaho icyo ikindi ushobora kwibaza kitari buze kubeshya Peri n'ubundi ariko irakomeza ikora imyitozo niba bageze ku minota 65 ari kimwe kimwe aho azamu ntishobora kuba yahise ikuramo intwaro zayo izihe se kandi nyine ni umupira wose atangaza niba mace yageze ku minota 65 ari kimwe kimwe ntabwo azamu yaba yasimbuje gakondo bakinye bakomeye ujye ureba ikipe yagize isoni oya iyi ni pre-season wabonye ahantu yabereye ariko se byiho oya buretse tubeshye mu bintu bya pre-season na mace yabereye ku kibuga kimeze nko mu nzove cy'imyitozo reba simba yakiriye ko cyane ikipe yatsinze ikipe mutangazaje abwira simba simba yakiniye ariya simba yakinye nande yo ata simba iba na paruwasi baravuga ngo ni mwiriceza na dereva wa bodaboda ngo yakinye n'abatwara za moto hariya mu misiri nayo baravuga bati umukinnyi ariko reba umuntu bayo azamu n'abafana bavuze bati umukino azamu tv tacishijeho umukino utaciye kuri channel n'uwo wa simba nuko nicyo abayanga babasereza ati pre-season mugiye gukora ntibabasereza ku mateleviziyo ngo mwazanye ikipe ngo mutangaza ntiwibeshye yego ntacyo yakosoye ariko witondere kugera ku munota 20 twavuye muri studio ya televiziyo urumva ari kimwe kimwe ari kimwe bari mu postinga uburyo ikipe abarimo kugenda bakina urumva n'ibiki ariko bamaze kurya bine Rangers urumva bahita bavuga full match nibyo zo ngo ikipe dutsinze igitego cyangwa kabiri cyangwa gatatu cyangwa 34 kaza n'amabanga oya ari gihe ikipe itisimbuza abakinnyi bose oya buretse none se muri pre-season tuko bigenda ni nako bigenda ariko shaka niba bakuyemo abakinnyi babo nabyo ubivuze se ko byimajina ko ikipe yatsinzwe kandi cyo tureba ni gutsindwa ubuze polisi ntiturya kunyishimagiza ko yatsinze ariko rero kandi iyi ikipe yose yatsinze amahirwe azamu ejo bundi iraza hano turayirebera noneho turebe iki gihe cyane erega nahe ngo turayireba kuri simba dore ishobora kudaterekamo abakinnyi bayo wowe na aperi turayireba kuri simba dore ubundi ko babambwiye ko bari barimo abatakiritsemo n'ibara none se abari barimo urumva batageze ku minota 65 ari kimwe kimwe ibyo bizite ko babakuyemo kutabitwereka cyane nyine ntabyo bigeze berekana none rero reka iyi match yabereye yagenda iyi match yabereye kuri tapuje umwana ari match yabo ku ikipe ya Birabura n'abafana bari bahari ni match yawe iyi match itanaka aperi mutangaza umwana subiye intibe cha aperi iyo byihorere aperi akiye kumugaragara ahubwo uyu nguyu ahishwe ashobora kuba yakubiswe n'amapoti 10 iyi nta match iyi nta match ari ndeba cyo amakipe munsi y'ubutayu bwa Sahara yawe nayo makipe ya zamaroko za Algeria afite ubwoba bwinshi cyane afite ubwoba aratitira akubitwa pasi 2000 bakemera bikeya ariko ntibikuru ahubwo nyine none ibi ngibi nabyo bishobora ni aperi
dore urarebe azamunira mu kugusezeriye n'umutoza n'abakinyi mwese mwese n'uguhita babirukana ibi bibashyize mu rukana bibi kubashyira muri da n'abakana bafite projet pape na projet projet ya urashaka kuba uravuga uti kuba tubona ko azamu kuba azamuragaza umupira n'umupira nakadidikana kadidika ijye kwakuramo yihaye intego yo kugira gutsinda yorere ntaga rikadidika n'abagomba kugira wabitegeka arize maria agomba kubirukana oya genda kwirukana siki ntabwo wibuka igihe yaviragamo muri sekafa ifite ibikinyi bya Lionel Sempre n'ibindi bikinyi bitandukanye ariko kigeze ijye kuvana abanyamahanga bagiye babizi ko bazayirukanwa bari barababwiye ko bazabirukana bawerezayo na maneko umunyamakuru amwibuka wagiye bakamuniga urabyibuka aya niwo ujya uvuga ngo ni politiki ni politiki nyi politiki rero igomba kongera igasubirwa ntabwo yasubirwa mu aperi yaramuka itsinda yatsindwa aperi yaye imyaka itatu yahaye umutoza imyaka itatu umwaka wa gatatu nana nibwo kujya muri aya matsinda bazamuga ati kontra yawe birarangiye amafaranga aba yarakoreshejwe ni menshi amafaranga sa yawe si umuvuka wawe aperi yari yiteguye ntabwo wahita wirukana umutoza ko ubwo se waba uri kubaka iki niwe ujya uvuga ngo amakipe yacu warabuze uti ikipe zipasa umupira muremure zikumva ko ugomba guhita ujya mu matsinda amafaranga se kuyashora si ugutangira kubaka abakinnyi bafite imyaka ingana abakinnyi bafite imyaka ingana niwe wicaye urumva wivugira ijambo uravuga ngo Paris Saint Germain ihora ishora n'ubundi kugira ngo izabigere Man City bikoze ishora cyangwa yigeze yirukana umutoza ape oya simba na nta mpamvu yo kwirukana umutoza so azize ngo match abakinnyi kandi warayishinjije ko kwirukana Froge bitari bikwiye none witwikatira urupfu rwo kwirukana muri politiki oya politiki yawe cyane hirya politiki yo n'ibyumvira byawe yo gushyiraho kuresha abantu no kubashyushya mu mutwe ape isezerewe yakongera ikicara igategura ahubwo ikavuga iti turazana abakinnyi baruta abangaba none ubushize ntiyatanze make ubu ntiyongereye yanga yarabikoze zana ba sarupongo ba papi barayarya bahise bigira imana ariko irongera ishora petite petite none none abakinnyi bicaye kuri benshi ukareba n'abari mu kibuga ukavuga ati ikipe ahubwo umutoza yipanga ni umuhanga si byo si yo yanga urebye abakinnyi bari kuri benshi yayo bapfa gukomeza uzuba urababona ni ibikinnyi byiza nyine nyine niyo mbwira ngo ikipe rero igomba kwipanga ariya kipe nyine ikomeye niyo mpamvu mbwira nk'ubu tugiye kujya kureba simba mu kanya nureba abakinnyi bayo apel igire kwihangana icyo nyishakaho nirebe uburyo kiyavugurura uburyo bw'imigurire imigurire se n'izindi niko zikora none se utemera mu migurire n'ikiriho neza abakinnyi hari abo utangiye kugenda wemera gake gake nubwo utarabemera ijana ku ijana urabizi kuko natwe tujya tuvuga ijambo aha ngaha aperi kwa turakitinga umukinnyi ukina amatsinda oya n'umukinnyi kukwemerera oya niba feyi toto si byo ikipe nka oya niba feyi toto ifite miliyoni y'amadolari yo kugura feyi toto irayifite nyine izo byemeza none se abakinnyi iragusha iyakinisha feyi toto mu kibuga wenyine none se ikipe ikoresha miliyari na neza miliyari yawe dorari si yo miliyari yaguramo umukinnyi umwe wishuka uguramo umukinnyi umwe azajya mu kibuga wenyine abakinnyi bahendutse kandi bakomeye baheze wabonye abamunzari bizi leta niba ushaka uko kubura pasiyanse amakipe yacu ntiyihangane abamunzari bizi leta uyu mwaka iguze benshi nivuga ngo ibyanga nigure nka babiri b'imyaka icyo nkimenya nivuga ngo niba ari umukinnyi w'ibihumbi magana atatu imutane buhatari kongera kuri abo ariko aba nabi bagumane kuko bafite imyaka ibiri abandi bafite itatu urumva niba ngo muri poroje yabo izagenda yongera aho ibona yagize intege nkeya ubwo rero ikibazo rero umutanga azajya nisezerera azamu igatsindwa na piramide bya bitandatu intege ntizizacika ibyo ntacyo bivuze umupira uhura utegura za simba zatangiye za yanga zatangiye oya ntaho simba ariyo zarahira ibitanu dore ukuntu ibintu bimeze ntabwo ugerageza aho simba ijya kumwiharahira nanone aho ngendera impande zombi aho bizagarukira ni uko umwaka utazaza isubira muri gana ikaguraho umupira oya ubwo nyine nakubwiye ngo ikaguraho rayon sport igura oya abakinnyi ntibayihira si byo ntibayihira ni ugutera igiceri wowe reka tubanze tubonye icyari cyakwereka ko aperi yaguze neza kurusha izindi kurusha za mukura na za kirekire yari yajya mu kibuga nta kirabyereka oya mbwira mukura yiwe yunyu mu kibuga oya mbwira abanza uyisubize ko mukura yiwe yunyu mu kibuga iyo yibanza uyijye ku ruhande yagiye mu kibuga si rayon sport tujya kubona niyagiye mu kibuga nta kidasanzwe nyine aperi mu bakinnyi bayo yari yajyanye mu kibuga mu bakinnyi bayo b'abanyamahanga yari yajyanye mu kibuga ni bangahe bashya yaguze bari bari mu kibuga bagiye bakina nyine mbwira abari mu mubare babwe n'abo yaguze umubare wabo none se habuze bane bakina ni bane ukongeraho abandi batatu
abo batatu nabo ejo ngo service percentage ingana kangahe ejo nkeje batubwira ngo umwe ngo umwe nyine byakwanga zo chip ya bura flop ubwo wareba ugasanga ni chip ya bura flop Ronaldo ngiye cyo mvuga ni chip ifite amafaranga igomba gukora ikinyuranyo kinyuranyo ikinyuranyo mu migurire yaragikoze ubwo umwaka umwaka birakenewe niba aragiye urabyemera umwaka utaha niba aragiye kagura Dawuda niba cyangwa babiri yatavuze ko umwaka mukuru yaguriye oya niba aragiye kagura Dawuda sibyo mukura guzo wali lizi leta undi yaguze kontra yayo sibyo ikagende mukura yaguze kapiteni sha ariko ndi yavite lizi leta kapiteni avite lizi leta muri kontra yaje bitonga ikipe se ariko yose ramtewe ni nuzo ndabiye wakinyira iyo tugira oya ibyo ni wabi byo wibi oya araba avite lizi leta uri wa Senegal se na yaguze kontra yuze kontra mhm yaguze kontra mamadusi Mamadusi ya na contract. Mamadusi na contract. Na Mamadusi contract. Mamadusi contract. Ramine bana chipalafiti. Na ni nisno. Aba ba Nigeria bose ba shosh. Ya agent. Ramte nyas. Bana ba Nigeria bose baguzanya na machipe yabo. Na kare. Oh go komana. Nwa bodo ntago bigeze bamura. Nwa bodo baguze contract yeli mama gara na shigaragara. Na go nwa do. Yarashoje. Na kugiye ngo bose ni contract yo kuvugana na machipe yabo. Kare. Wewe nakugiye ngo umukinya ape abo basinde wamanuye ikipe yarashoje ubizi uri nako yarashoje nuzi ko ikipe yanuza nawe yamushakaga bakamwanga bamwibye nyimba yavuganaga ni ikipe naka turaza kubireba ni urumva ape yaguza abanyanijeriya yaguza amasezerano yabo aba uyu nguyu uretse yuba n'uyu nguyu bramuti urumva Mamadusi baguze kontra ye uyu mudefenseri baguze kontra ye niyo mpamvu mfite imyaka 33 ibyo nibyo kuza gukora urumva Dawuda niwe wabyanze ariko ati ngenda sinya ibiri. Urumva nawe bagura kontaro ye. Oya Dawuda baguze kontara ye ariko asinya imyaka ibiri. Hanyuma rero ubwo ariko igikenewe na Leonidas avuga cyumvikana mutangaza agiye no kugura abakinnyi b'imyaka niba nyine reka kugura umukinnyi aho mukuri gurira nimure ntago mukura mwari misoko rimwe ntago mwari misoko rimwe ntago sare misoko rimwe na Leo ari tandukaniro Leonidas reyari ntabwo igura hamwe Foste urabyemera ko mukura wa Barcelona misoko bari kugura ngo amakuru atarimi isoko rimwe uguze umukinnyi mu champion ya Espagne muri iwe reka tubare nka Sevilla yageze mu kure mukurira gurujya kuruta wape oya aya reka nonese urabije bazanye rutayi wafata asantiko koto ukayigeranya na dream ya dream ni ko dream era sabifaye oya yalo muri kare kimwe cyakabiri ibyo byari ko zitunguranye muri champion muri champion asante koto kwabe ya gatandatu dream ya munane ubwo sizo gifeze oya foste twaje tugere tujye ya mu Rwanda twaje cyangwa ngiye mu Rwanda foste ajya no wabo rorita muri dream rorita Kuvanza tu watu jirugo murguani. Uwanspone ya jie matsindi kajira chini chakani. Ubu umuchini. Urumva wari uwanspone chia juu kumera mezi. Sibyo? Yego. Yari umuchini miza uja kui soko nunga mama aperi ya nama guse. Sibyo? Ariko nilivuze ko uwe meza kwa aperi irusha mikoro irusha naba chini wabari bezi. Aperi nisa na biyarusha reyo. Nyine ndiyo nanyo makugira ga. Yo dream yari atungure nyine n'umukore yagiye. Ariko kirageye reyo yari komeye ku shape. Ntabwo yari komeye ku shape. Yari komeye. Yari ku shape n'ejo yitwaye. Aho ni umwaka. Oya nuko kitwa yari n'ibibazo by'ubwo umwaka n'ewe twa champion. O iki gihe. Yari yo matsinda. Wari ko babakinyi bari bagiye. Ntabwo yari taragenda. Bari bagiye. Oya baraguzwe baraguzwe. Badiara baragiye. Yo bagiye ntabwo yari kwaka semana. Karebu na bagaragaye. Karebu na bagaragaye. Ori mwengo na gwamu. Oya mutangaza. Cyo gihe mwengo na majority y'abakinyi beza bari yo baragiye. Kujyana no kuri ba Foste rimwe mu buryo yagiye yari uko apera ahubwo nako hakoreshejwe bwa buryo nuwe buryo se bwagiye ryari bwaje ryari bwaje maze gutwara igikombe reyi maze gutwara igikombe ki cha champion ariko faze retu ya gaje maze retu ntabwo yaje nitazaga gena ba Sarpongo bari ariko icyo gikombe bagiye matsinda cyarabuze cyarabuze icyo gikombe bagiye matsinda mbo mutangaza ariko nawe ukwemerere ariko nyine ubwira ngo iki cyo gukura niba uri mu nago ariko kigogwa mukuri vita ubushozi bwo kugura umukinyi kuri karasoma mugura niba ngo nyi wo idadi wavugaga oya idadi yari asinywa kwa president wa idadi wari umvise gura muri Ghana oya ariko si cyaka bakiba abanyagana nako ntabwo bari ku isi yose eh oya muri champion y'umwaka oya aho se chaka aho umvise muri ya uvuga uyu mwaka aho umvise muri ya ariko se yangi bitabakinye neza yangi yaguze yo mukuri ragura umukinyi mwiza uvuga yanga yanga bakishokuye abo mwaka baye guse yanga kuri uyu mwaka umukinyi muri Kongo Kongo ntabwo ikura umukinyi
abandi yabaguze muri champion Prince Dube muri azamu natangiye mukwiye ngo nani njye nakubyaga azamu yubakiye kuba kinyi yubakiye kuba kinyi biwabo interine mutangaza kwebarira mu mutangaza noneho jewe nakwemereye mukwiye yubaka ni bubonye reka rego gitushanya champion agana kwerako urumva kutaha sinzabona pere igura aho mukuri kugurira isho gusanga mu kirundo mwiza mukuri razana kapiteni kugura abakinyi bayo ubushyira bifite ba pongo bo bwa rero mbereke Sarpongo waje muri ape muri Rayon Sport yitwaye neza nagwa mugayi abakunzi ba Pere muri kaje bitega bamukura rero no gutera igicira umva abirana yaje imwaro ziriye juri yawe gato mutabaza kubera ko reyo namukora n'igicero amikoro yaza ari hasi ubwo ape mere sera kuya apira gusa aba best nka babo aba bakinyi ntacyo apira gusa ukicira mu kipe cyo aba bakinyi ntacyo bera babo bari bakinyi mu kipe cyo aba bakinyi ntacyo bari berekana oya bari bakinyi mu kipe cyo banyereke mukino mu kipe cyo gusa nitwabonye umukino wa Nigeria wahikira muri hefu hefu za igihe gitanga kweri gize uwajyakana kweri cyane n'ashobora gusiga mu kipe cyo wari se rwose si se tangaza ibyo se babibonye none se kubiye cyo hagana abakinyi bagira ngo wageze mu matsinda kwa cyangwa ngo wadiri mu wageze mu matsinda nuvuge Faustin unamuta ya Vitoria hapo ubu police yakuze mu kipe cyo gize Faustin akuze rwose ndabaza ku kipe ha oya namusanze bituma za mu kipe cyo gwa Gambia oya musanze nifite umukinyi Saddam yageze mu matsinda Saddam yageze mu matsinda Saddam yageze mu matsinda ubariye banza wumve musanze yaguze umukinyi awujya nonese bya uri wizite kwatari umusimbu ubwo rero hagataho utangaza wikiri ushaka kumva buretse gato banza reke niba aperu na yifuriza buretse niba aperu yifuriza iki oya masere yageze matsinda ntabwo niba mukuriza n'umukinyi uri ku rwego rwa aperu igura ntago ape ntago guza abakinnyi bameze nk'abo bamukura reka kubitandukanya niba masita wemera ko agiye matsinda abamukura barakomeye kuruta ba peri niba masita agiye matsinda mugure none mu ikipe yawe ntibyagiyemo matsinda neza kimwe cya kane masita yarakinaga none se abantu bose bari abantu urababona mu kibuga urimo ko masita nawe ari match agiyemo match ka karivici abakinnyi bakinaga muri dream baragaragara none se masita we ntagaragara amasimbura mu ikipe yabanjemo mu ikipe yabanjemo reka Costa di Soro masita yari arimo narebe basanga bari hagati ya peri rero iraza igo itegetswe cyangwa se abantu bayo bategetswe kuza gukurikirana umukino w'ikipe yitwa Falcon n'ikipe yitwa Pyramide mu rwego rwo gukomeza kureba no kwiga nagirage niba koko ibanze itegura za oya hose ugomba kuyiga ya gutangara za hose utaza gupanika hose urazi oya rwanze upanika hano hamwe yampaye nka data hose urazi oya yagenaga icyo kizamini narakigera uravuga uti rero njyewe uyu mwanya nubwo ni kwiga nazamu ariko na Pyramide reka nyige mu gihe nasezerera azamu nzaba nzi imikinire ya Pyramide njyewe nicyo navuga ngo yari uyiretse kuyijyaho babanze bazashaka amavideo yabo yige nyuma mutangaza ko gusa rata akantu mutangaza hagi tuvuga APR yiyubatse ku rwego rw'amafaranga ifite isanzwe amafaranga yayo ifite ko nabwo APR yagura umukinnyi w'umagana atatu nawe umwaka utaha mutangazaje izashyira mu yakinnyi ifite yongere mbere ma siyo magana abiri ni bibi byo kugenda urunda abakinnyi buri mwaka igura barindwi igihe Filipe Traore wavugaga ko ngo APR yamuzana ntabwo wavugaga agaciro k'ibihumbi ijana na mirongo itanu none se yageze muri olympique none se mukwara Steven mukwara mushaka irimo atanga ngaho none se ibihumbi ijana na mirongo itanu byari none se ntabwo amafaranga ahita yikuba mukimufatira nakirika ndabaza nyine kirya gihe byari kubura ibihumbi ijana na mirongo itanu ujya wenda abandi no kuyakuba kabi nuko rero APR kandi yavuga ko umwaka uvuga ko yari kandi muri projet ya APR yashaka gukira uyu mwaka nive ku isoko rya APR isoko rya yavuga ko umwaka umwe amasezerano mutanaza ku isoko rya APR yavugaga amasezerano niba uyu mwaka umwe nive ku isoko rya APR mutanaza ibyo nawe ni ibintu wemera wumva ku APR isoko rya APR aho mukana nago yivugira izinduru aka kanya urumva reka burya na za muri champion mu Rutania umukinnyi uvuye mu ikipe ya kane yo muri Rutania twese aha aka kanya nitubajya ku Senegal naki umukinnyi uvuye mu ikipe ya kane yo muri Rutania oya nta kirimo aka kanya nitubajya ku Senegal nitubageraho
murano no turaje muzini bose twabashimye bose twabashimye urumva ho turaje so umutangaza isoko rya reyo umari isoko rya reyo isoko rya reyo umari nyinge nakubaza no gutera igicere umari nyinge namaze kwemera se twamemeye n'umukinyi uje gukina amarushanwa mpuzamahanga twamemeye se nawe nubwo bavuga ngo twaramwemeye ku rwego rw'u Rwanda cyane mu Rwanda nawe ntiwavuga ngo ni igitangaza yahuye n'abaye batatu apere nibishaka kwidistinga niwe nanjye icyo cyo ariko si bitaye amafaranga azishuka ejo muri uvuze amafaranga nime muyibesha nive ku isoko mukuru ntabwo mukura ari ku isoko gateredimo nikomange mu gatuza ngo yaguye muri Ghana n'apere nayo ngiguriye muri Ghana ariko se ntagahari ntagari mu kibuga tuzabanza turebe bakinye mu kibuga yashize muri Ghana muri championnat niyo bakinisha Lisene apere yatwara championnat y'u Rwanda voste mbabarira reka turebe gutera namagambo ariko apere ni bitageze mu Rwanda ni inama ziguzayo sibyo ikibuga kizavuge apere turandi iryo soko wagiyemo namukura rigiyeho abakinyi wazanye n'abaso reka tubigendeze muri fita amafaranga ya Leonidas irayafite kareka Leonidas turi kumwe cyane ahubwo ikibazo ni imikoreshereze yayo Leonidas umukinyi zamareke ni kuri umukinyi muri Ghana muri Uganda muri Uganda iramufite Travis Mutyaba aha none sape nimezanye ramuti uramugaya ndamugaya nyine umuntu umaze amezi icyenda adakina se ndamugaya nimezanye Dawuda uramugaya ubu ngubu oya banza usubize ari kugenda kuri etapu usubize wangore niba ubivuga gutyo Mutyaba ntabwo abanza ngo ikipe cy'igihugu ya Uganda ariko abanzamo bajya muri lise yikwereka lisiti ya Travis Mutyaba yikwereka lisiti ya Rwanda buriye yabanza none banamuguza abanza mbega n'abatoza barahindagurika none Travis Mutyaba numva niyo ngo nakubwiraga rero reka wita ucira gatega urumva abakinyi ba APR ngo barahuriyeho umuriro urumva ntibaratangira gukina bose cyangwa inama tuyigira oya natwe inama isoko isoko rya Ghana mwega munabipinga namukuwe ntibayihira tuzabona isoko mwese muri cyo mpamvu turi Ghana ariko se umusarupongo yakoze namukura yigondera umukinnyi mwiza umusarupongo yakoze ati umva impamvu tugaye isoko rya Ghana banza wumve umusarupongo yakoze ki umva impamvu tugaye isoko rya Ghana icyambere nuko muri iyi minsi bigaragara ko ryapfuye nta makipe akomeye akijya guhahirayo bishingiye kuri za nkuru twagiye tugarukwaho za fixing ziba muri iyo Ghana iya kabiri ni uko mukura tuzi idafite ubushobozi bufatika cyangwa n'andi makipe ari guhahiraho APR iri guhahira erega ni rya Senegal tuvuga ko abeza baho abenshi bajya i Burayi iryo soko ni rizima ahangaho nicyo turi kwibaza mukura n'ibikura yo kapiteni w'ikipe simbata ibyo by'amatsinda urumva ni kipe ifite uburyo nyine bwo gukora scouting yayo n'indi igakora scouting yayo sibyo ushobora kujya muri Brazil sevika kurusha kugura umukinnyi mwiza wo muri Brazil kandi muguze make sibyo urabyemera n'ubu dasi ubwo icyo gihe rero hashimwa ndetse nyine umuntu wese akora scouting reka tuvuge ko izo scouting ari ebyiri umukinnyi ashobora kuza anakomeye akaba igihumbi oya umukinnyi wese ashobora kuza anakomeye akaba igihumbi ariko ni se Manchester yaguze umukinnyi wa miliyoni ijana itakoze scouting yarakomeye nyine none se bamutiba mu makara katarakomeye ngewe kandi naramubonye amezi icyenda waranyimba amezi icyenda ariko ni imvune imvune niyo mukino gukina biratandukanye atangaza hagi rero oya imvune ye ntabwo uyemera tanza karanga imvune ye yari agatoroshi yari inama kandi inama inama kureshya nibishaka kubikomeye nijye ku isoko ry'abakomeye nijye ku isoko ry'abakomeye niri izo ni kipe zigurira niba Uganda abantu baze muri iki gihe utagenda ukavanayo umukinnyi ukamuzana muri shampiyona y'u Rwanda akaba akomeye Charles Benno yavuye ubushize yatsinze ibitego bingahe muri shampiyona y'u Rwanda i Uganda yafite bingahe yaje afite 18 Charles Benno ya 18 none 11 yarimo amewe biteri yari umukinnyi ukiri mutoya ngo mubaze Mutyaba ntabwo ari umukinnyi muto ya Travis ni mwiza ushaka kumukabiriza ari muri Zamalek oya kina no mu ikipe y'igihugu none se undi ari umukinnyi nawe weza ndi kuzamuka ariko nta ni ryari yafashije Rwanda gutsinda igitego mu buryo bwa vuba ahangahara ikipe y'igihugu buhi kuba hari igitego yatsinze afashe ikipe y'igihugu yewe muri ibyo amarushanwa ariko njye icyo twashyiraho mutaza akagwira ari mwiza na muguzi waramubonye iyo ufite akaba fo mutaza urumva iyo nama rimbe iyo ufite amafaranga muya amaranga mutima inama ne hagarire hagarire igiye guhata yajya ku isoko rya Ghana ikavuga iti reka tujye aho za simba ziri kugura niba koko amafaranga ivuga ari yahari ubu muri miliyari
none se garuka Simba na Mukiri Simba na Mukiri ari abakinyi batatu Simba na Mukiri yakuyeyo muri ganawe yakuyeyo reka nawe ariko mutangaza Steven mukora n'uwa gawe none se ya none se yazaga akosenyuke kimushaka marenga amaranga mutima yanyu kwekimwe mere biteri watwasoga nande utangaza wowe ubwawe niwe wigeze kutubwira urutonde rw'abakinyi bo muri za Cote d'Ivoire beza nyine aperi yagiye itagura none se bari baheze bari baheze no muri Mazembe Kasika ya kuiseseka mwari wa henze uyo mwazembe filitra urari mwuri olimpike alaja mwuriye chipe la jaketa ni mshaka kuri milioni haperi njini kwe guhangamira ila jakufuta milioni yangara na mukura yangara na mukura mukura se mukura mukura mchitukura mchitukuri mukura haperi ngo ya papu mchita mukura mkira uwanga ni kuiseko alikuwa wewe ya hanga ni yanande kuisoko na mukura iji watu gira ga filitra uri watu gira kwa liku gachuro kimi humijana mnogo oya umakumwe haperi mri proje yago ila sakumuchiriye zuni miyaki mili gusinya ilaga wana etang uwe umakumwe gaitaji endesho akagenda kwa kinyamama amari amakoza kure papa korhoza yahe ayagenda mu mwaka akarangiza contract igenda akagenda mu matsinda sicyo bashaka ariko se arajya mu matsinda kokanya wenyine cyangwa ngura abakinyi benshi umugurira abeza abeza se no mushora muri mwaka umwe uba mushora mu mwaka umwe ni projet yo kubaka yo projet ayuzura oya akokanya abenshi nka Arsene bamaziki nyine Arsene n'umukinyi w'ingenzi mu Rwanda yatwaye miliyoni zingahe abenshi nka Arsene bamaziki yatwaye cya 10 cyande cyatarawe kumwa kumwe wenda Arsene yasinye miliyoni 15 myaka 2 uri cha 10 reba ati cha 10 ushobora kuziteranya niza ba Forduari ba Forduari nawe twaye aka tubare kwa twaye 10 25 zongeraho zigura umukinyi muzima uba Pitrus barabaraho Pitrus babona nyine ni yaguzwe se na namwe gukorera mu nkanya we umwaka utaza abasoho baza ni mundi munyamaha bodo ni bari nwa bodo bo bose bari bazakina abo bose barutwa n'umuntu umwe umwe se umwe akina mu kibuga wenyine ariko kwa jumping yap ariko se buje zwoni kipe igenda ku mukinyi umwe simvuze ngo umwe oya yene ni kuri mu kwivugereka ni kuri mu kwivuga ngaza hari umwe hari umutwara abandi none se abo yaguzwe burya burya ugira ngo se zayanga n'abakinyi bose babakina usanga aziziki aziziki aheka yasanze mubande yasanze mubande inde asanze mubakinyi basanzwe nyine basanzwe nyine nk'abandi usanga muri bande aziziki yagiye asanga mu nyine abandi batandukanye ariko bakomeye aperi nyine azayihari aperi abanza gutyo reka irabanza none imizasake umwe uza kuzana n'abari wa ubushize yaguze bangaye mutangaza ubushize yaguze nk'abarindi ubushize yagiye ku isoko bose habuzemo numwe bose byaranze yagiye ku isoko itu oya bakare ubusuma mwakana gutya kare mwakata kero mwakana bamwirukanye yatsinze bati tireze kava yatsinze bingo yaba muri se kava yatsinze bingo kuri zina chipe sana kigeni tubamusubira zaire mereke yarabije intwaro sipasa ikibazo mwari mupasa giri bamwara mupasaga sabanyarwanda zero basa kandi bamwe buri amputi bahari ya arwambu tigeze wabura mu kibuga na mboma wigeze wabura mu kibuga none se ku kibuga oya nyine kirinda batahungurira fitness yari kiri hasi ya ramuti yajyaga mu nota mbahuma yasohotse ariko kiza kwa rejo bundi urashaka kutuma dusakuza gusa simba de mutera baho reka turebe uko bizakina nyine birebe tegereza uyicishe mijisho nabwo muzamubwa mutiyewe mutereka fitness iracyari hasi oya tegereza ukibaza ubwo rero nepiara twavugaga twari twabereye kuri azamu iragenda ryari mbese sejo twabigamije kuwa kane akane sangaye wakane mitonzi wa EPR saa yini za bihagurutse muri ku kibuga cy'indege saa 5 gende abaherekeza saa 3 n'igice n'abaherekeza ntabwo biramenyekana ntabwo bwize ibyo ngibyo urabimbaza se iko ndi hano nawe ariko hari je wabufite n'ese urutonde nyindaruse wajyuga baza ba media officer babo ariko simba ngo yabemereye abantu igamanuka na 70 na kana 70 bangahe apeli yabe ba simba basaje abantu 40 40 yego apeli abandi zabishyurira okay kuko bwaba bakinye 20 hafi n'umunani urumva muri aba bantu ugomba kuboneka mutu urwanjyana yese utagiye n'ukuntu uri kuri kwekereza hari abayikokereza kundusha hari n'abatera mwaka bayinjiye mbwa zayitera umwaka uzareba minsi utanza gutangariza ntabuzi se rundi batera mwako ntabo nzi bajya bajya mu makipe ugasanga igihemo ikipe ahubwo ikayonga nk'iyonga nk'isabune kontaka zagikora rundi ntabuzi ikipe kuyihihibirikanira